Uwo mwana uriho urareba kuri yo screen yawe yitwa Jean Dodier Niyonzima. Numwana wiga ku ishuri ry'abafite ubumuga bwo kutabona ry'Kibeho Education Institute for Blind Children Kibeho niryo shuri uyu mwana yigaho ibintu byabaye mw'abantu umwe abantu nabonye bahugiranye abantu barahugiranye ntabwo inkuru y'uyu mwana bayiri kuyihereza agaciro mu by'ukuri ngo babyumve neza bumve ubushobozi bw'Imana bumve uburyo Imana ikomeye cyane abantu niba batarahuguka niba bari mu biki niyo mpamvu njyewe mpisemo mu by'ukuri kugutangariza iyi nkuru bitewe n'ibintu uyu mwana yakoze mu by'ukuri uyu mwana ni isomo rikomeye cyane Jean Dodier Niyonzima ni isomo rikomeye cyane ni isomo ryigendera mu by'ukuri ndibutekereze ko muri buduhereze ibitekerezo byanyu mukatubwira ngo bimeze gutya uyu mwana yigaga muri TRONC COMMUN mu wa gatatu murabizi bakoze ibizamini bya leta n'abana ba P6 ubwo birumvikana mu by'ukuri mu minsi igera muri ibiri gutyo nesa yatangaje amanota yaba P6 ndetse na TRONC COMMUN uko mu by'ukuri abana bagiye batsinda ikintu cyatangaje abantu n'ibintu uyu mwana witwa Jean Dodier yakoze uyu mwana numwe mu banyeshuri batanu igihugu cy'u Rwanda cyahisemo abana batanu batsinze neza abana ba mbere batsinze neza uyu mwana nakubwiye ngo abantu nkuru ye ntabwo bari kuyumva neza n'ubu niba bahugiranye ntabwo mbizi gusa abantu ntabwo barabyumva neza uburyo uyu mwana ari igitangaza uyu mwana yaje muri batanu yabaye umwana wa gatanu mu banyeshuri batanu batsinze neza mu gihugu cy'u Rwanda despite afite ubumuga bwo kutabona ushobora gutekereza utese none se uyu mwana ko yabaye uwa gatanu yaba yarabaye uwa gatanu wenda agahagararira wenda kaba uwa gatanu nyine mu batabona byaba byaragenze gute kugira ngo abe uwa gatanu nyine se abadafite ikibazo se nabo bari kumwe se bari kumwe wa mbere udafite ikibazo akaba yaraje nyine gutyo nyine wumve ngo mu by'ukuri ibyo byose nibyo ngiye kuza kuba nakugezaho uyu mwana ni igitangaza cyane isomo rikomeye cyane nuko disability is not inability mu by'ukuri ko umuntu afite ubumuga runaka ntabwo bikuraho ko ashoboye arashoboye ndetse nashimira Repubulika y'u Rwanda uburyo yagiye yorohereza aba bantu kwiga bariga bakarangiza za kaminuza imiryango igiye itandukanye mu by'ukuri uburyo ifasha abantu bameze gutya umuntu ntavuga ntiyumva afite ubumuga bw'ingingo uburyo mu by'ukuri leta y'u Rwanda uburyo ari umubyeyi uburyo yakoze ibishoboka byose kugira ngo abantu bameze gutyo bagire uburenganzira kuri serivisi zibahabwa mu nzego zigiye zitandukanye akazi bagahabwa akazi ugasanga bakorana n'abadafite wenda ubumuga donc mw'abantu mwe uyu mwana ari gutera amarangamutima abantu benshi bagiye batandukanye ariko kandi akagaragaza ubushobozi bw'Imana Jean Dodier Niyonzima wiga mu ishuri ry'abafite ubumuga bwo kutabona y'Kibeho Education Institute for Blind Children Kibeho yahembwe mu banyeshuri batanu ba mbere bagize amanota meza mu bizamini bisoza icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye kuri wa 2027 z'uku kwezi kwa munane 2024 ngira ngo ifoto ribuze kuza ko wayibona kuri iyo screen yawe sa Nicolas Nsanabo ya sente mucunga mutungo w'ishuri ry'abatabona ry'Kibeho yavuze ko batewe ishema no ku mwana wiga mu ishuri ryabo aza muri batanu ba mbere ku rwego rw'igihugu ariko ngo ntibanatunguwe cyane kuko asanzwe ari umuhanga nk'abandi bavandimwe bavukana yagize ati wenda nitwari tuzi ko yaza ku mwanya wa gatanu mu Rwanda hose ari
ariko kuba ari umuhanga byo turabizi ngo yigeze kwitabira amarushanwa mu by'indimi spelling competition arayatsinda ku buryo yageze no mu gihugu cya Kenya. Niyo nzima ufite ubumuga bwo kutabona ku rwego rwa 60% gashobora kubona nk'ibiri muri metero ebyiri gusa ariko ntaharenze nk'uko bivugwa na San Nicolas nawe mu kwiga yifashisha inyandiko z'abatabona icyo bita blele mu rurimi rw'amahanga yivugira ko amasomo yatsinze cyane ari imibare ibinyabuzima biology n'ubutabire chemistry kandi ngo abikesha umuhate ibyo byose ashyira mu kwiga mu bijyanye n'uko yitwaye ngo abashe kugira amanota meza mu bizamini bya leta agira ati nabanje kwihingenga bihe yuko niga amasomo yanjye kavuga nti ku wa mbere nziga nk'imibare na physique ubugenge muri weekend nkakora imyitozo nkanasubiramo gakeya ariko kandi no mu gihe cy'ibizamini nyirizina ngo kubera ko abatabona batabasha kwandika bihuta nk'abandi banyeshuri muri rusange bagiye babongera isaha mu gihe cy'ibizamini kandi byarabafashije kuko ngurebye mu isaha ya nyuma aribwo ngo Jean Dodi yabashaga kurangiza gusubiza ibibazo byose. Mukuru we Jean Paul Nitegeka wamuherekeje ajya kwakira ibihembo akesha umwanya wa gatanu yavuze ko nk'umuryango bishimiye kuba umwana wabo yagize amanota meza kandi ngo hamwe n'ababyeyi biteguye kumufasha akazabasha gutsinda neza no mu cyiciro gikurikiyeho. Jean Dodier Niyonzima afite imyaka kuri ubu ngubu 18 atangiye kwiga mu ishuri ry'abatabona ry'Ikibeho kuba afite imyaka 6 aho yatangiriye mu kiburamwaka yiga mu ishuri iherereye mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo ariko akomoka mu Majyaruguru y'u Rwanda. Mu by'ukuri uyu mwana n'ibitekerezo abantu benshi bari kugenda batanga bitewe n'ukuntu mu by'ukuri uyu mwana ari umuhanga cyane bamwe banavuga bati mu by'ukuri ahubwo yagakwiriye kuba yafashwa kandi imagine umuntu utabona akaza akaba uwa gatanu mu gihugu mu bafite amanota meza kandi you imagine uburyo uyu mwana ari umuhanga cyane. Mu by'ukuri nibyo abantu benshi bari gukomeza kugaruka ho abantu benshi bari kugenda babona aya makuru donc benshi bitekerezo ni byinshi ari hano hari aya makuru ari mwagize ati Imana burya iyo itegetse biratungana undati disability is no inability just to him adi undati yarushije ababona cyangwa yarushije bagenzi be nabo batabona yarushije ngumve ngo ni rusange nyine ntabwo ari abatabona na nk'abantu mwe birarenze undati none se koko yaba yarushije nababona ati ibintu simbyumva kweli uyu muhungu ni umuhanga cyane ati mbega umwana undati disabilities no inability ati mu by'ukuri kuba umuntu afite ubumuga ntabwo bikuraho ko ibyo ashoboye atabikora undati Imana ni nziza mu bihe byose undati congratulations kuri Jado God is good undati Allah akbar Imana irahambaye undati felicitations undati baze ko abazima bananiwe ubukoko donc mwabantu mwe wumve abantu benshi ibintu bari kubifata nk'ibitangaza by'Imana ibi bintu uyu mwana yakoze aboneka muri batanu ba mbere mu gihugu umve ngo ni gitangaza abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ndibutekereze ko ribuze kuza ko waduhereza igitekerezo cyawe umanura ngo muri comment utwandikire ngo bimeze gute uyu mwana uramwumva gute se urumva uyu mwana yafashwa ese nyine ubuhanga bwe urabwumva gute mu byukuri kubatabona akaba yaraje muri batanu ba mbere mu gihugu ababona batafite ikibazo byabananiye bamwe babonye za zero bamwe aravuze bati mugomba gusibira ariko utabona nyine agashyira ku mutima akaza mu ba mbere utwandikira igitekerezo cyawe utubwire ngo bimeze gute nitwa Shadu igenisha Shadu 250 TV kadukomeze tubane zinibura.